Twarwanaga niyo uri kwasa. None se wakimara wewe ni kwanyu? None se kubohonda hanga ni iwanyu? Urumva kaka. Wowe se. Oya uragenzwa n'iki mbere kujya guhondora urugi? Uragenzwa n'amaguru wakimara. Ndagusubiza. Akira akira. Akira akira. Sobuja arakumenyerega. Sobuja ni inshuti yanjye. Okay, nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo. Unakinze. Imba ari boss ugutumye nta kibazo. Oya nugira n'ikibazo. Ahubwo wowe akira nkandisha. Karibu karibu. Sobuja ariko abantu yaragutumye n'ugutumye. Karibu karibu karibu. Karibu. Karibu boss, karibu. Turabakiriza iki se abanyakubahwa? Nta kintu twabazanye. Oya ndi kwihuta. Yego. Ahubwo nshobora nkubwire sobuja yarantumye. Boss. Sobuja rero televiziyo. Ngo bigende gute? Ngo bigende gute? Ngo arakabaza ifite ngo ashobora kuyikoresha. Televiziyo nyiguye? Oya. Oya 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 yagutumye. Bese wenda yagutuma ikindi kintu. Nkiri gaze wenda nta kibazo twateka no kumba televiziyo hoya. Oya. Nukuri ko Imana ikamubiswe. Ariko akugira ngo tware kira kintu kira tureberaho bira bintu. Kira kibonerana. Oya reba ayo twaguha kiriya tugateka kumbabura. Cyangwa kino basi wenda ukagikoresha ku yawe ariko iriya ntabwo twaye. Oya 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 oya. None se tubanze oya. Reka oya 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 nta mayinite nta oya. Ntabwo ihamagara. Hari ukuntu ngenge nshyiramo amayinite. Oya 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 twari ikindi yabiri yari nijerekana impa amazi. Nuko wayijyana. Amazi nta nyene. Oya iki usanze atari cyo ndi kureba se iki kintu kigaragaramo abantu singi nuza izuko nwahita ntago ya ntago mbizi bahita telecommande telecommande ntago ibyo bintu nabisobanukirwa ntago nabisobanukirwa oya ni hafi ariko ntago iki kirimi ntago nkizi boss ndi kumutiza none arankuramo simukaye boss ntago na boss sinabiri ko ari bugutu oya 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 urashaka kira kintu banzo urashaka kira kintu ngiye kukongera ndi mafaranga sibyo okay angahe ngiye kuguha amafaranga angahe okay nako ndabanza imitekerereze ntago bikaterera akira na bari make hako amafaranga ni make okay none reka nyajyane nayo oya oya nta kibazo ariko ntugira umuntu ubwira oya nta muntu nabwira usibye boss wawe boss wenyine genda uyimanure genda uyimanure uzane iki nacyo uragitwara nacyo wakintu nacyo reka ngufa oya utarangiza akadomo mbona ufite ubugoryi bwinshi oya ariko reka nyimanurire ubundi barabanza gutya bakanayizima gute bakanze he nkanze ha turi gutinda okay nta kibazo ntabwo nagufasha Oya utayimena nyabuna boss yanyica boss wayintumye sha ariko se niwe iye oya harimo na flash nta kibazo nayo yayintumye nayo yawe ibijyane byose nese uzongera kurebera kuki wowe se reka sobujerega ni umukire ubundi agiye guhita agura agiye kugura ikindi kinini kinini okay uretse banza ncomoremo tuno tugozi wareka basi reka basi muvugishe basi nje oya ukwirirwa umuvugisha twavuganye mwavuga nakubwira ko mu kanya gaze ntayishaka ariko nawe bari bayi na gaze yashakaga oya nese twese ntabwo nasubira ku mashyiga tugiye kongeramo gaze ni na gaze oya ntabwo umutamakari karibu karibu bitesha nisanza boss iyo se ko yumanye na boss yarayintumye boss wanjye karibu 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 inshuti yanjye yarayintumye iki boss wanjye yarayintumye bamwe ngo bashaka kuyikora sha uranze se sha ujye uranze wowe uranzira none se nshatse sinakwigira oya buretse heze kumbonye ugahita ushaka guhita ugenda iyi nari ndi kwihuta bose ari kunshaka uziko yantumye na flash mwese murazire murazire ntabwo muzi na flash dore bayintumye reka nigendere kato ese mwagabanyije amagambo mukanyumva ndi kubona ndabajije mbonye mwahambuye iki harya witwa nde Kadogo muri uru rugo Kadogo muri uru rugo bayita Kadogo ubwo naho nagenda hose navuga Kadogo nkubonye hano Kadogo muri uru boss uvuze hano kwa boss baramuzi hanga uvuze kwa Kadogo kwa boss baramuzi oya Kadogo baramuzi okay je nitwa Mayira Mayira wahe se kandi wowe ntabwo ndi kubwira ndisubundi Gana Mayira. Reka mbe ngiye. Icara. Ba wicaye neza. None se randa wa mu. Okay, muri make reka buyishyize buyirambitse. Rambika hari. Reka Rambika hari. Gute? Tonze tubanze twumva tubwe. Ubona bigeze. Ndi mukuru muri mwebwe. Yego bro. Nari ntangiye kukubwira ngo nitwa Mayira. Nyiri uru rugo uramuzi? Uri kuvuga yuko agutumye. Yitwa yishyize hasi. Bamwita Kanyanzira. Boss ngira ngo kwitwa oya. Umva rero shaho. Yego boss. Ugomba kwitondera abantu b'iki gihe. Have buretse. Oya naye. Mbega bari kubanza unakubagana. Oya zuko na boss rega ubwo menya atangiye kujinganya amazina ugomba kubyitondera. Ubu utazi boss ngo namutumye ngo agiye. Akavuga namuhaye yanjye. Oya. Amakize. Oya. Oya. Oya rwose oya. Tambagari. Telefone ntabwo iri gucamo ariko reka nkubwire. Ndakumva boss. Jewe nkuko nakubwiye nitwa Mayira. Mayira shana byibuze. Oya, etonze abwire, etonze. Nkaba i Musanze ariho ntuye. Utuye i Musanze? Iyo mu majyaruguru. Bondo rero ari we nyiri uru rugo. Sekuru ubyara nyina wa se. Noneho mubyara wanjye wiriya umwana wuriya muryango nari maze kuvuga warashyingiranwe. Ese sha ibyo wumvise ari ibiki? Uje reka ze nta kibazo. Reka ni boss reka mukinga reka ndize. Oya reba umbwire. Niko sha? Boss n'umuyaga warusunse igipangu n'igikubitaho. Nagiye mukinga mugakomeza. Oya ndakinze ariko nta kibazo, ndakinze nta kibazo. Mwihangane tubazanire ku mazi. Oya nta kibazo. N'umuyaga yeko nafunze ntabwo byongera. Rero ni ukuvuga urumva isano mfitanye na Bondo. Iriya sano numvishe. Rero ndagira ngo nkubwire ngo ntihakagire umuntu uza kuguteka imitwe. Wowe muri aka kanya ubu naguhamagarira polisi. Ujya. Yari umuteka mutwe. Atari umuteka mutwe. Ni inzira nkwereke. Reka. Toka. Oya telefone yanjye oya. Zana iyo telefone. Urabona ko cyari kinatwaye na telefone. Urakoze. Ngaho icara aho. Icara nta kibazo. Tuganire. Yarayijyanye pe, yarayijyanye. Ubu rero iyo utahaba urakoze pe. Ngiye guhamagara Bondo. Bondo rwose ni umuntu abangiriye neza pe, yarayijyanye neza. Oya reka nkandi nomero. Yarayijyanye. Reka nkandi nomero nze ugiye kumuhamagara. Reka muhamagare mubwire ibyari bimubaye bitubayeho hano. Urabukoze byari birangiye ntabwo urabikwica. Iyi nahageze. Nahageze kabisa. None se uri? Umva uzi ibibazo mpazana. Sanze umutekamutwe ya televiziyo yayimanuye. Ngo yaragiye kuyitwara. Yaragiye kuyitwara rwose nuko nyimwambuye. Bihuriranye nuko nawe wayishakaga ngo ayikuzanire. Uwo nguwo masanze se? Umukozi. None se nahagana heze ku buryo yayikuzanira? Yatega moto gusa aho hantu hose wahamenya. Wahamenya aho hantu. Ntabwo nzi ahantu henshi mu mwanya mpageze vuba. Ngomba ari jye uyizana? None se ko nari nzi yuko Ngusanga mu rugo tukaba ariho tuganirira. Ubwo urashaka kunjyana mu kabari. Sawa sawa reka mbimubwire. Muravuganya akubwiye mbwira. Uriya muntu yarayitwaye neza ntabwo nari kumukira. Umva nyine. Ntabwo yari yayibuta. Uriya yarayibye. Byari bindangiranye. Bo narimubwiye rero ko yarambwiye ko n'ubundi ngo yarayikeneye, ndamubwira ngo bose arayikeneye. Ngo ari wowe uyijyana ariko umbwira ko mutaza ahantu hose. Ari hagana Yesu bukoze. Ari mu Biryogo Nyarugenge Nyagatovu Kimisagara. Ahantu ntabwo nahamenya rwose nta n'ibyumwe birashira ngeze na. Nta nubwo uzi Nyakabanda mu Kiyovu. Oya, nzi muri iyi nzu hano kino cyumba na hano twicaye na hano handitse nta na kuri kana kabutike njya guhahira. Kicukiro Kimironko se byo nta naho ntabwo hazi. Okay, nta kibazo n'ubundi amaze kumpamagara tumaze kuvugana. Ambwira ngo nyimushyire. Ntabwo namuvugisha ngo ambwire nanjye se cyangwa iki kibazo wamuvugisha cyangwa mwizere nta kibazo wenda. Atu n'amayinite yashizemo. Wowe telefone se hari amayinite ufitemo? Ndagura nta. Okay. Reka noneho ubwo turaza mu kanya tuzanye muramuzanye. Okay, nta kibazo ubwe muvuganye numva nta kibazo uri. Ka gafurashe se ko kari he? Oya kakirimo nako. Karacyarimo. Karacyarimo. Wowe nta kibazo. Niwirirwa unkingurira naha. Nta kibazo murakoze. Nani bumva suko nabagiraga hari numvaga ibintu wagira ngo uri murasya amamera. Oya, ahubwo se abantu warutumye ntago muhuye abantu mwavuganye no kuri telefone. Abantu nahuye nabo ko ari benshi abantu n'abakira. Nta abantu babiri ntago nakubwiye ngo ubwo busanga bwoza busiga mu cyaro. Na n'ubu uracyabikomeje. Ako boss warubabwiye nyine ngo bayikuzanira ahantu waruri. Bazane iki? Iriya mbahaye nyine cya kintu turebera wowe. Igiki murebera. Kiriya kiba kimanutse muri salo.